Karibu, tuni. Korode mu mwanya wanje. Ntabwo nyitwa Korode wawe. Yesu! Nitwa Mugisha. Korode, ubu nariye ntakubonye manje. Aka kantu nyereje ku kanwa rero ni nk'umuntu. Phone irahari. Ahubwo twicare neza aho unyegereje. Ese iki ni igiki se? Phone manje. Izo phone ziri kwaduka mwizi minsi. Iyi wagira ngo ni ikirahuri bimwe bya birahuri abantu bajya Wumvishe 2023 guhangaza phone z'ubu rero. Izi telefone zibaho zitagira amatushi. Ahubwo zibagaho. twumvikane, Oye, man. yewe reka tubanze twumvikane. Yewe ntabwo nagwa telefone idafite amatushi. Amatushe mandi ziwakintu ni za zindi banyereza gutya. Ntabwo uzumva. Mbese ubwo banyereraga gute? Hano. Weho reba. Dore amatushe ngaya. Uranyereza muno icyo ushaka cyose ukakibona. None se Wenda uba ureba. Ewe iyi telefone, nose iyi telefone wagira ngo ni ikirahuri, ni ka karahuri mushiki wanjye ajya yireberamo. Ahubwo mbwira amafaranga wagenda wongeye kukugurisha. Iyo nshaka ngo ubanze uyinyigishe ngo Ubwo nyine reka twifotoze urebe foto kundira bikeye mani. Ni wane reba neza mani reba. Si nziza se? Ahubwo nje nawe twumvikane muramba ngahe. Reka buriya kano kantu nagize ngo buriya ngo ni akarahuri, ara nyine mushiki wanjye afite uturahuri nyine ajya yirebamo, ubona kameze gakubura. Ariko dore reba yewe. Iyi telefone ni za zindi ziri Eh, reba, uzi ko nawe ndi kukureba we. Reba neza atsa uyirebere videwo zushaka zose uzirebe. Nose iyi telefone bayita ngo iki? Bayita Poco 5. Wakoze uri umukire wa muhungu we. Ahubwo umunsi nje nariye mani. Umva ni ukuri wowe. Ahubwo tugira abataye bagira. Ubu uri umukire misembye. Nose iyi telefone burangiye ntabwo nari Uzi nabyemeye. amafaranga uramba? Rebe neza. Ese telefone Wifotoza ni neza. Uwifotorera imbere n'inyuma. Buriya naguca twakwifotoza. Ukumva? Wowe mbwira amafaranga uri bumve. Muri iki gitelefone rero Manzi mbwire ko wa mushiki wawe se ubu unameze ute mani? Yewe umva uriya ameze ariko se urutelefone ko rutangiye Uriya mushiki wawe we. Telefone uburetse, sorry, urutelefone rwawe ndi kumva rutangiye kuvuga nabi. Zana nyabamba amagambo. Allo. Umva buretse gato ya mani hari umutipe waje kunsura reka mubwira utuntu nyine turi kuganira ubugufi. Sawa turavugana mu kanya. Wakintu kuki bari bampamagaye? Yewe uretse ko uretse ko mbonye unyujijemo intoki gutyo urazamura. Mbese nuko Izo nazo ndi kukubwira ati mani zino ni automatique. Ahubwo weho no baranyereraga unyuzagaho guca. Wagira ngo ni bya birahuri. Ahubwo nuyigeza n'iwanyu. Ejo bundi namenye ikibazo none mbona gisa na ino telefone. Weho zino wumvaga ukuntu baba bari kuva ziranyereraga. Weho Nose abantu bakandagira ngo bakanyerera. Aya. Wawe wakozaho hano ukareba icyo ushaka cyose kiri ku isi. Ngiye nshaka rero ngo uyinyigishe rero. Buriya ngo Kuyikwigisha rero. nk'umuntu ashaka kwandika nyine nka nimero za Umva njye telefone. natindiwe gutya nashomye. Mbwira amafaranga uramba nurangiza mpite nyikwigisha neza fresh. Izi ngizi ziri kugura angahe? Izacu mbere zagura. Zino ziri kugurisha Mbere 120. Nyine twebwe iziriya zo nagiraga nari mfite telefone ko nari naguze 700. Rero iyi telefone buriya iyi ni Urambi 120. Igiceri cy'100 n'igiceri cya 20. Ndi kukubwira ngo urambereze 120,000. Amafaranga agahagura imirimo itatu Uzahandi iwacu. telefone yawe yavuye i Dubai. Umva gereka ngo ubwize ukuri igihe telefone ntabwo nayo. Uramba ngahe? Aka ni akara. Uramba ngahe? Nanjye nshatse nagira ngo njye gufata ikirahuri hariya ku idirishya. Uramba ngahe none? Uramba ngahe? Jya buriya guca mani naketse. Buriya hari ahantu nyine nakoraga ikiyede nyine hari ahantu twajyaga tujya kwikorera nyine amabuye. Ejo bundi rero banenze 80,000. 80,000 byose ubu ngenda bifite. Uri kumva rero ndavuga ati rero hari umuntu nyine nabonye nyine mbona afite igitelefone kimeze nk'iki cy'ikirahure akivugiragamo. Oh my God. Njye nzaza ngewe mpite nyigura. Umva rero nyine nkubwire. Kandi urabizi. Nanjye ngo mbwire urambereza ngo 80 urayafite kashi. 80 ntabwo nayaguha warumwe. None urava Mbese uba angahe? uri kureba na 80 yose nayaguha abana bagiye. Mbereza 80 ndakuguriramo n'icayi. Si byo? Hari icyayi ko nyiriye bikinyaga mu nda. Aya ndakugurira icyayi. Icyayi kinyaga mu nda ntabwo nywaga icyayi. Ahubwo ngereka nze nkubwire. Ngiye kuguha 70,000. Ariko unywa iyihe nzoga? Unywa iyihe nzoga? Hajya habaga izihe nzoga? Ndakugurira mbere n'iya turuwasi. Si icyo se wakinduye 80 mazi. Ntabwo nkumva. Berenge Berenge. ntabwo nywaga ibintu nahasi oya. Ni inzoga. Mbwira amafaranga yagiye. Nyumva, ngewe buriya iyi telefone wana wahise uyinyaka. Ngewe amafaranga ngiye kuguhereza 70,000, ibindi 10,000 ndagenda nguriramo. Ejo bundi umwana yari yambwiye ngo atware utwenda twe twashaje. Wikwirirwa uri urafunika, yazana ibyo 70,000, ndareba Imana. Amafaranga. Yazane. Yazane man. Gutya man twaketse, sinzi imihanda, urabizi ko ziba zatugoze. Yazane. Amafaranga yagera. Man, yazane. Ntabwo nasubiza mbara. Ndakwizeye wowe man, mbakuzi, ndakwizeye. Ndabizi, buriya wahita wisubiraho ngewe. Ndareba Imana. Wahita wisubiraho. Ndareba, turi kumwe tu. None ariko mushiki wawe man, munsuhukirize. Umva rero, uzongera kumuvugisha ngewe uzajya umereza 2000 byerekana. Sawa nyine, kanguherekeze nyine. Sawa. Tuje kugeza nabi iwanyu. Check it out. Jesus! Mana we, dore umuntu nduburiye we. Telefone naguze 10,000, nyigurisha 70,000, ariko ubwo munsi ndayanywa. Man, uje urakomeza unzanira abantu b'injiji kuri 70,000. Njya kureba ba bana dusangiraga inzoga, ubwo umunsi ndabagurira, mbagurira. Ariko umva bara cyangwa se wa mutipa yakongera akagaruka, ariko kangarabe noge bite nigendera. Ah, tuzavugana ejo. Nanjye mugisha naba nanjye nunze taci ndaka ewe ewe we none ajya ngo bayinyereragaho. Ah! Nari kunyerera we. Kwa jina la Yesu mundebere uyu muntu. Niyo mpamvu bandi kubona iri kunyerera. Ninyerera wa munya wasanga amangitsira nindi kunyerera ewe mujya ndi kubona guhita yandu yaba yabyegeranye. Turashize noneho. It was at this moment that he knew. Yampaye. Wenda hari ibitaka ewe munya aho gutera uriya munyagwari wasanga yamangitse, kandi ngewe yamangitse. Ngewe rero mva, ngewe 70,000 ngewe ya amafaranga yanjye ngewe yayansubiza. Yesu! Telefone ye ntabwo iri kunyerera pi. Rero ndi kukandagira, ntabwo ndi kunyerera, ahubwo ngiye ndi kumva iri kujya ivunagurika. Ibi byuma byose, dore byose bise bimenagurika. Iyi telefone wampaye ngewe ntabwo ishobora nibenyereye iranuze iriya ya MTN, biriya akapa ka MTN. None banzaniye ubu telefone kandi ngewe ndabimva ndebere rero kuki iki gitangiye kuvuga ngewe nagikozeho. Yesu! Agicecetse ino iyi telefone rero nayo irandambiye ntayi nka data. Rero mundebere, rero mundebere. Aha, turashize noneho. It was at this moment that he knew. Mundebere rwose. Yampaye. Mundebere, ikintu kiri kuvuga iki kintu wagira ngo iyi telefone rero mundebere. Yesu! Kuri telefone ngewe umva, 70,000 byose biragiye kuri telefone ruri kugenda rwivugisha. Bikumva ahubwo se kicishitera buriya bigenza itera iki gitelefone ntabwo umva amafaranga yanjye umva garapfuye. Oh my God. Ntabwo ngewe ntabyemera pe. Igihe telefone ngiye kwirukanka nyimukire, ntabwo umva, ntabwo nabyemera ngewe, ndanagiye ngewe. Yesu! Ngewe ndanagiye, ngewe ndanagiye, ariko umva ngewe uru telefone naguze utelefone rw'igiti ukuva ni ukugenda ngewe runsakuriza kandi nigwariraga umutwe. Niyo mpamvu sindi kuguhamagara inshuro zingana kuriya ntumva. Wampamagaye ryari? Urazi ko nasigaye naraguze telefone nshasha. Wenda dore ngiyi telefone. Izi ntabwo ari missed call zose. Izi zose ntari missed call baraguhamagara. Mwese ngiye ko nazi no gusoma. Umuntu araguhamagara cyangwa ushaka kariya kazi Turashize tugahereza noneho. abana, ntabwo ukeneye kugakora. Ese ngewe ntabwo ngewe rero iyi telefone ndi kumva ari ibintu nyine biri kujya bigenda bivuga. Naguhamagaye nkohereza na message wanga kubifata. Uri kumva? Nimba utabishaka. Nimba utabishaka umbwire ko ari akazi tugahereza abandi bantu. Ari amabuye uri kubona turayihorera hariya, ntabwo Kandi bari kuyikorera. burangiye maze iminsi 3 najya, kandi bumva nagiye gukora nose undebere urebe urutelefone ngiye kurusubiza njye nawe. Ibyo bya telefone ni ibindeba. Kurusubiza nayiguze 70,000, ariko ujya ugenda yivuga ikuba ndyamye nkumva ruri kuvuga, nabyuka nkumva nabwo ruri kuvuga. Nyine kuriya ko iri kuvuga bari kuba baguhamagaye, ariko nturi gushaka kuyifata. Neze ko Rero simbizi. Neze ko nta matushi igira ngo Cyangwa tugende tujye mu kazi. Telefone ngewe ndarumushyira ngewe ntabwo.